Bene. Umwana wanjye. Aramutse. Umeze neza. Kwatinze kubyuka none bose. Ugora naye ndebye mwaci. Ewa. Twaje musaje. Ufite umunaniro mwinshi se. Ndyamye saa 9 kandi ntabwo byari bisa. Oh. Mbese we? We. Na mwana nabonye se hano. Uriya mukobwa? Shampa kambwire mwana wanjye. Nagiye kubona papa wawe nyine aramuzanye gushyira hano ntabwo nzi icyo ari cyo. Umugozi cyangwa oya ntabwo ndabimenya. Mpamvu ari hano ariko tumwegere tumubaze. Shikara amafaranga. Nawe najya kwizera umuntu wanjye none ubundi utangiye kuntenguka. Ko ari amafaranga yari yanyemereye ubu biragenda. None se uze ndi bumuguhamagarire kuri video call muze kuganira sibyo? Sunamukumbuye se? Oya none ntabwo waba umukumbuye. Ntabwo ngere ko n'ukuvuye njya mukumba kuko ari ubwo ajya mbwira ngo ngumaze ngo ibintu wigize kandi urabizi kimbwira defo zanjye ndamuva. Oya nta kibazo mwana wanjye. Gaho noneho ubwo reka nongere njye kwiryamira. Oya wagiye se muri douche ukaye. Oya ndumva nshaka kujya kuryama ngo none nabyuka ngatana nibwira. Okay. Me. Nta kibazo mwana wanjye. Nizere ko ibyo biceri nyine ndibu. Turamuhamagara. Ari ubwo leta muhamagara. Ubona mara kumubwira bingura. Okay. Nsigaye mfite n'umunyamafaranga yishakira amafaranga. Akindi ndatega imbere amafaranga. Kuko n'imihanga nyine mu rugo atari ukwihangana. Sinzi ko waharara kabiri. N'ubundi mba nihanganye ariko ari igihe nihangana nagira ngo uburanze. Uyajya wihangana n'ubundi nta bibazo bidashira. Kandi ikintu cya mbere ugomba gukora udusenga cyane. Ni urumva n'ahandi hantu wajya ahandi hantu ho kuba. Biriya bintu byose yikora bizagera bishira. Komeza ibiganiro bikameze cyane. Rero reka tuve kuri izuba tugere mu rugo ngo werekeze hanyuma nanjye ngire n'ahandi. Yes, bro. Oya man. Ntabwo nabyanga. None se ubwo inshuro 6 zose ubwo ni nakazi man. No nawe rero niba aho wagiriye hari staff ntabwo kimpamagara ko ruzanjye ba wakwamye gusa rumwe mfite Ushaka kuri sisters? Ushaka merisas? Akaro kamwira umwana w'inguru. Meresa se niyo bishye. Cyangwa nifatire mere ubwo wemite nko kwamura n'ubundi mere niwe waje. Mani mwapangizi. Abandi ako kantu yuri kugaterekaho nibyo sawa. Ushaka gupanga nta kindi. None se bimeze bite mwana wanjye? Warahindutse ntabwo ukiri ikirara nk'imbere. Aho se kiburara bubura bahe ko ibintu byakomeye. Wowe twakinaga neza. None nsigaye ngira gutya nagira ngo wenda mvuye no mu rugo. Mary ugiye hehe urabona naho uri hano ubundi bwuruma najyaga mbamo nanakurabuye. Semani bro ni wowe usigaye wiyegereza Mary cyane. Munsi none Wapi Mary kuya amafaranga nta kibazo. Ni sha arambwira ngo ninyafata ariko ntimva kandi urabizi njye ntabwo nta kintu namfata.
hanyuma zisigaye umwana itabi. Igitabo ubwo nawe waryize bomba ubwo mubwiye ikintu ari nguhamagare. Kumva mere yari yabwiye ngo mubaze ngo ikintu ngo wazanzanira ababoro uri Musanze. Nzakuzana iki? Ahubwo sha nze yo kubishakari champa ya danger none yatuda. Nako woji kabisa uzayinsiturira aho ngaho kandi rabizi ibintu byanjye ni woji gusa manca n'utaza na original uzayiyambarira. Gego wabaye umwana mwiza pe. Niba turi no kuvuga rubugu narembiye kuri modije kwizanira mu. Ibaze ko nsigaye ndeba filime nshuti yanjye. Hiyo ndahi nta show nta byana wa narazembe. Urabeshya pe wonaga ntagarikeze tuvukana wapi? Wewe kibazo cya umva nawe tuvugana iki? Barabako nawe yaburetse barabakobwa mugendana ura n'umukobwa nabonye meze nk'ikiziriko. Ese bro inshuti zanjye kandi kureba iki kari cyo gupfama. Bara ko present bro agakobwa ni katoya karazonzwe umwana ufite nyumba kuziremo. Umva ko ngiye mubwira ni njyewe. Umva jampa nzayikuzanira. Akazi kari karangiye ngiye kumukorera nkatandeba mu bipaka ntabwo nava hano ubwo ngubwo ugiye kuza. Pinki. Z'abakobwa hanzanira black mwana. Nawe njya mbona uzaba umukobwa. Zina cya Yesu wazimu bakufata. Ngo ngiye umva nkubwiye niba ari ibyo uzanye ubwo rero. Bro na jokingaga man ndaza kukuzanira jampa nziza imeze neza cyane. Ibyo uzikora na Mary none minsi ndi mu rugo. Joke. Uze tera Mary bakino. Wagiye se man shaka nakukumbuye cyane man. Umva rero kumyemeza. Ariko ubwo reka nkwitegure nyine ndebe n'iki n'abajene banje mbarabure kugiye kuza. Se man konje mu baraba ari kirori njemo. Nta birenze wowe. Reka bwo ngutegereze ngiye kwirebera movie. Wangu ubwo niba uri mu manuka uratudaho. Asante ntari bikanye. Oh. Merese ugiye he? Ku ishuri? Nta n'isoni ufite? Nakubwiye ngo iki? Imyenda nasize hariya wayimeshe? Ugiye nkubwira kangahe? Kugira ngo mve ibyo nkubwira. Uyimese uva ku ishuri kubera habaye iki? Narakubwiye ngo ntugasubire ku ishuri. Uri kujya ku ishuri gukora iki? Uri kujya ku ishuri gukora iki? Ari gupfa ubusa urayishyura wose birakureba. Birakureba. Wowe uri igiki narakubwiye ngo ugende ubanze ufate imyenda iri hariya ubanze uyimese. Kandi uzongera kugenda utabanje gukoropa no kumesa imyenda yose y'ibihari. Uko nkuramo umwenda ujye uhita umesa. Turumvikana? Ndakubwiye ngo ugomba kugenda cyakoze fava ngiye kugushyiriramo nuko ugenda ukayimesa ukagenda nyuma ya saa sita. Turumvikana? Kandi uzongera kugenda uzinze amabingo wirirwa ugenda mu gitondo ujye umenya yuko ushinzwe gukora akazi ka hano. Nakandi kazi kari hano ugomba gukora na wundi ugomba kugakora usibye wowe. Zinga amabingo ugenda rero. Shabani stress gusa ubundi nkatira bagitoraguye. Cyo munyero kiza kabisa. Ngabo nkuriya we buriya bari mu biki. Ngabo Alo umuntu uri kumamagarara mabuja bite byawe reba umuntu uri kuri gate umukingurire.
uri umusazi genda urebe umuntu uri gukomanga hari umukingurire kandi ujye unyitaba vuba ubu mba naguhamagaye kangahe ndakwirukana wowe urapfuye n'uraye Mabuja nagwereye akomanda ese bitese ariko muri kuneza mabuja Mwiriwe neza Melissa yawe ari biri Melissa nawe uhari anditse Melissa mu okay ntacyo ubwo nzagaruka kumenya Melissa nawe uhari nta nubwo aheruka hano rwose yego urakoze mabuja basi babandi ubu batwiba uramuretse aragiye asirabona nsaye igisambo mwawe nka zamushinzwe iki wataki wanyu tahe wanyu umukireba kibote hano kuntu kireba kiri gushaka kuducira pota aho ni mabuja ngikora neza kwirirwa unyabiza nirwa nkuhamagara cyane nawe ndaje mwigeho ndabona ngiye kugenda Nahamagazwa n'indirimbo ndetse ngo iyi uko baguhamagaye Hello? Yes, baby. So, makuru Scotland. Neza ariko ntabwo ari ukubanga bikaba kabaye kenshi ntabwo ukuntu bavugisha Okay. Natwe ariko tugukumbuye nuko ubura time yo kutuvugisha. yego nanjye nawe ndakumbuye kandi usanga umeze neza Tumeze neza. umeze neza ntarebe Yeah. abana nabo bameze neza Cyane. Ariko se baby ubashije bayibana Kevin na Queen bameze neza cyane. ndamwereka Nk'ubu uri kumbaza Melissa ngo bigende bite? Melissa? Oya, ntukambaze Melissa njyewe ntabwo nta nubwo mba nkeneye kumwumva. Melissa ntabwo ari uwanjye nta nubwo namubyaye sinzigera aza Melissa. Baby niba ushaka ko dukomezanya wait umbabarire ntuzongeye kumbaza izina Melissa uko nibagiwe mama ari nako izina Melissa ngibagiwe. I know kumukunda sindamukunda namubyaye bazakundwe na nyina nanjye ntabwo ndi nyina. Kevin arananiye Melissa ubumbwira Melissa wenda Kevin yananira n'uwanjye naramubyaye ntakihangana none uyu warananira ngo bigende bite? No ntabwo mbishaka uzaze tuganire mubwire uko bimeze ariko ntuzongere umuhamagara umbwira Melissa ni igiki? Never. Cyakoze Kevin yananira kuko n'umwana wanjye kandi ndamukunda sibyo ariko uri kunkoringa by Melissa ujye umuhamagara uzamugurire telefone ariko ngende ukamamagara umumbaza kandi twubahane ujye umbabarira turumvikana ntabwo mbikeneye mbabarira muzongere kumamagara mbabarira mwana we Melissa wewe sha ainje Ngabo meze neza itanda iki kandi ushaka ndi amafaranga n'abandi amafaranga nshaka aho kumva ukuntu bimeze utangiye kureba hirya kandi
numvaga mabuja ari kuvuga hariya mu nzu ari kwitonganya ngo bamushakire amasupana ngo amapanu ngo ibiki wagira ngo arica itungo. Nawe ati Melissa avuga n'ibitutsi ntashobora gusubiramo, avuga ngo ari gukubitagura intebe ashwanyaguza. Nyine habaye ikibazo cyawe nawe umuntu ni wamubwira nyine njye numvaga ari gusakuza avuga ngo Melissa agafata inuza ngo bamushakire amasupana ngo amapanu niba ari bugukanike simbi, ariko iko biri kose ni ibintu bibi. ugenekereje wumvisha kuvuga noneho habaye iki ko buri munsi agira ibintu byinshi wagiye ngo nyine ngo wagiye utamubwiye kandi ngo ibintu wagiyemo ngo nta nyungu bimufitiye. Ahubwo rero ukuntu usigaye noneho usohoka utanabimubwiye sinzi ukuntu biri bugende. Ariko arakubaga ndakurahiye kuko numvaga ari gutumiza ibintu by'amasupani. ibyo narabimenyereye ko njya kureba n'imirimo nasize. Gusa wihangane nyine nagukubita ntusakuze cyane, ariko kiriya kimabuja ni ikigome kweli. Ihangane nyine uzi uko uri kugenda nkahita ntekereza ukuntu agiye kugukubita. Aha